risi hafi urababara. Bisaba rero kuyikora witonze. Umugabo ukundi inyuma akora witonze kuko kenshi ashaka no kuba atwite, iyo ngiyo igatuma inda yavamo, sibyo, kubera ko hari umurafunguye. Rero isaba kuyikora witonze, nago gusa nuko hari igihe nyine yumva ugiye kurangiza ubikora cyane, ariko bisaba ngo ubikore witonze iyo inyuma, kuko inyuma irangiza kenshi, nubwo ari abagabo barangizamo cyane ariko iranangiza. Ikindi rero abakobwa bakunda abagabo cyangwa abagore cyangwa abagabo, abagore cyangwa abakobwa bakunda umugabo ubanyaza, kandi bagakunda umugabo utuma bakora imibonano mpuzabitsina bakarangiza. Nagira ngo nkubwire, niba ukora imibonano mpuzabitsina n'utuma umugore arangiza rwose pe, ngo umurongore unyaze uzunguze kubita hirya no hino ku mishino umugore arangize, nta kintu ubukoze, uba wabyishe byose. Rero hari ukuntu umugore nawe akabishaka gatinya kubwira umugabo, umubwire ko wumva cyakuriye, kuki ngo kiraryana senga ibiki, nyine umubwire ko wumva ubishaka, wumva ushaka ko mwabonana, ko se umugabo wawe nose uramutinyira iki? Mubwira ati ndumva nshaka ko undongora kuko ntibyanjye, rega biba ari iby'umugabo ntabwo biba ari iby'umugore. Iby'umugabo n'iby'umugore, iby'umugore nabyo ni iby'umugabo. Mbese ibyawe ni ibyanjye, ibyanjye nawe ni ibyawe, sibyo? Rero wikima umugore ibintu bye, nawe mugore wikima umugabo ibintu bye. Ese wasanga hari ukuntu umugore ashobora gutera amatsiko umugabo, ugasanga niba ari mu rugo cyangwa iki yambaye utwenda, urabona nagiye kubigisha kino kiganiro, nambaye utwenda tworoheje, sibyo? Nambaye utwenda tworoheje, ntago nambaye imyenda ikomeye iki amakoboyi n'imipira n'ibitoya, nambaye utwenda tworoheje. Ushobora kuba wakambara kenda koroheje mu rugo ku buryo yagira gutya nta suvi irimo, ariko njyewe irimo, mbese ibintu bikagenda neza, mukaganira musekera utamurakariye. Iyo warakariye mugabo nyine nawe ntago biba ari sawa, biba ari byiza guseka ukamusekera cyangwa nawe akagusekera, mbese mukaganira mwishimye. Noneho hari igihe umugabo aza ukamufata amazi ukamujyanira muri dushe, ugafata amazi ukamujyanira muri dushe, wamujyanira amazi muri dushe ukamushyira isume, ukareba ahantu hose ko hagize gute hatunganyije mu cyumba, ukagenda ukarambura amarido mu cyumba, ukabigenza neza, ugasasa ibintu byose ukahatunganya neza, ugafata imisego ukayitunganya neza ku buriri, ukiryamira ugategereza umugabo wawe, ugategereza karibuze, yakwinjira ugasohoka ukamuha karibu. Ntabwo ari ngombwa ngo umugabo aze yinjira mu nzu asange wagira ngo nta muntu uri muhoya, ahubwo aba agomba gusanga witeguye, mbese mu nzu hasa neza, hahumura naho usa neza, mbese ibintu byose ari sawa. Kandi nyine yakubona nawe akumva afite amatsiko yo kugira gute, aho nambaye kano kenda, umugabo asanze nambaye akenda kameze gutya koroheje, ko mana mwumva wamuteye amatsiko, ahita mbese avuga ati umugore wanjye arasa neza iki, agahita avuga ati kabisa. Yakwinjira mu nzu akabona ibintu byose biri ku murongo, guhera muri saro, mu cyumba akabona n'ibisanzwe, akabona amarido wayameshe, akabona mbese ikintu gisa neza kitakigaragara. Iyo umuntu asa neza, aharyamye hasa neza, hose ahantu hose uba mbese nawe ubwawe uri guhumura, ufite oderi nziza,
urumva ko umugabo ahita avuga ngo kabisa. Ariko hari igihe uba uri mu gikoni imyotsi bityo ukaza umugabo yakugera handi ukagira ngo vuye mu gikoni mbese ukagira ngo inkono iracyakuri iruhande. Ntoya, ugomba kuba usa neza uhumura mbese ukeye, sibyo? Rero impamvu tubagezeho ibi byose ni ukugira ngo we umugore ugira umwanda, gira isuku, wigirire isuku kuri wowe, aho uryamye uhakorera isuku, aho wicaye, mbese ahantu hose basa neza, amarida ameshe neza wahatunganyije. Burya umugabo akunda isuku, niba nta suku ugira shaka nkubwire ni ukuri badamu tujye tugerageza tugira isuku, sibyo? Isuku ni nziza. Akuzi ko utagize isuku mu nzu n'ibyo kurya utetse, uzi ko nta suku ibi birimo. Gira isuku mu kwaha, ugira isuku uyogosha insya, ugira isuku niba ugiye no kwihagarika twara amazi witawazi, kubera ko twadukari dusigara iyo utitawaje twadukari dusigara nitwo usanga harimo twajojobye gutya mu isuve, ugasanga isuve ijemo akantu kanuka ukuntu, sibyo? Rero iyo ugiye muri toilette ugiye kwihagarika ugira ufata amazi nayo ukajyana ukitawaza. Waba ugiye gukora ibikomeye, waba utagiye kubikora, utwara pejenike utware n'amazi. Numara kwihanagura uhite witawaza, ugira isuku. Uzi ko nubwo waba utaroga umubiri wose, kwa kundi umuntu aba ari mu turimo, ushobora kumva umugore nta odeni mba afite bitewe nuko arajya kwihagarika agatwara amazi. Kandi umugore mbere na mbere ukibyuka mu buriri, iborose ufata amazi, utagiye no koga ufata amazi ujyane muri dushe, ukarabe mu maha. Numara gukaraba mu maha ugire gute, witawaze, wikorere isuku, wambare indi suve itari ya indi ninjoro ejo nimugoro wari wambaye, kuko iyo ngiyo ushaka kuba wayikuyemo ugiye kubonana n'umugabo, noneho wikongera ngo isubizemo kanzu yanjye wikongera ngo isubizemo, ahubwo ya yindi mu gitondo uyifate uyimese, wambare yindi shyashya. Iyo ngiyo wambaye irameshe, irasa neza, kandi nawe uragira gute, nawe wakarabye witunganyije, urumva nta oderi mbi ufite. Waza kugusura muri icyo gitondo nagasanga ufite icyuya, ntasanga ufite ubutuna, ntasanga ko hari umugore ufite umwanda.